amadina pakiye abantu arimo kubafasha kugana neza neza ku munwa gihono ba pastori mu nyumva ba padiri mu nyumva bakuru amatorero bayobozi b'amakanisa mu neza matwi muzakubitwa inkoni nyinshi kuko mutigeze mushaka kugira ngo mwigisha abantu kuri nkuko kuri ahubwo mwashimishijwe no kwigisha abantu kanuni za kanisa abadive bavita amahame yayo gatolika amahame yayo protestant amahame yayo badini yose amahame yayo ibyo ninde wabibatumye hejuru y'ifazi igiye gukurikiraho nutiga iby'ubuhanuzi ngo bimenye komeza wishyira umugore z'imwijosi ushyiremo wishe ntaririrwa mu gifaransa ne bavuga ngo il faut appeler le chien en son nom ugomba kuvuga imbwa mu izina ryayo niba yitwa simba ni simba niba yitwa dodi ni dodi nta mpamvu zo kugira ngo yihindure aba bahagarara imbere imana irimo kubashinja ngo mbega abaganga babi mbega abaganga b'abagome mbega abaganga badashoboye gukora umurimo bahamagariwe komora uruguma baruca hejuru murumva icyo ari cyo hari akajagari gateye isoni gateye n'ibibazo mu misengero ubu ngubu turimo kugira tubona mu nsengero umubare munini w'abasenga si abasenga ku isabato si abasenga ku cyumweru bazi ko bazajyanwa mu ijuru n'imirimo yabo myiza uranyumvira bakeneye kwiga icyo bita la notion de la justification par la foi bakeneye gusobanukirwa n'ibyigisho byo gutsindirwa n'ubuntu kubwo kwizera bakeneye gusobanukirwa n'uburyo umunyabyaha akira n'igisabwa ibijyanye n'ibyo bagutoje uri muri ADPR uri nk'ibya ADPR igomba kwiga uri mu Adventiste umunsi wa kane ngo tujye nziga iby'Abadventiste uri muri Islam uti nta bindi nshobora kumva ntibishoboka uri umu Anglikane amahame y'Abanglikane niyo nzakurikiza n'ibyo bantoza umu Presbyterian nawe nuko uwo muri Restoration uti nuko Zion uti nange nzakurikiza niko ubu urumva ibintu mubamo ni gute umuntu ashaka kujya mu ijuru yanga igice kimwe cy'ibyanditswe byera kandi byose byarahumetswe n'Imana ni gute abarundi murabyumva abakongomani muri iki gice cy'iburasirazuba muranyumva abagande mu majyepfo murabyumva abatanzania bajya bandekona na murabyumva cya kinyoma cy'abajya bababeshya ngo za purigatori ibyo ni ibyabo ntaho tubibona muri bibiliya n'ubugingo n'ukurimbuka uruguma rw'abantu banjye barwomoye baruca hejuru bantu mudefira ku isabato bantu mwirirwa mugenda mu nsengero ku cyumweru abababonye bazi ko muri abantu b'imana ibaze kugira ngo idini riterane riziri ngo riteranye mu izina ry'uwiteka ahubwo ari abakozi ba satani ku mugaragaro hari izindi njiji zindi namwe bantu mwizirika ku mategeko mukumva ko ari azaba azamura iki kirengo abageze mu bwami bwo mu ijuru muzapfa rumwe muzapfa nk'imbwa mwese nta mbabazi itegeko rya repubulika rwanda ntabwo rishobora kukubabarira nabuke nabusa hari abashyira imbere amafaranga hari abashyira imbere ibitangaza hari abashyira imbere amasakaramentu ukashakisha ibyo barimo n'icyo bibiliya ivuga ugasanga igihe ushane diametralement opposé bahagarara imbere murya amafaranga yabo babature dore ko babazi ngo batuye imana ni byiza ni wo muco twatoje oya hembwe oya rye wanga kubagezaho iby'ubwami bwo mu ijuru bazakwereka ubwo impanda y'imperuka izabivuze bazakurya nk'urya ibiryo singa everyday gusenga buri munsi nusenga uzanesha nunanegwa gusenga uzaneshwa senga uyu munsi reka twishimire ko imana iduhaye igihe cyo kubaho kandi twongeye mu minsi yo kubaho kwacu undi munsi udasanzwe amagambo yacu tugiye kuyahera muri Mariko igice cya kabiri turasoma Yesu akiza ikirema gihetswe n'abantu bane yakijije ikirema cyari gihetswe n'abantu bane haranditswe ngo nuko hahise iminsi asubira i Kaperinawumu bimenyekana yuko ari mu nzira benshi bateranira aho buzura inzu barenga no mu muryango nuko babwira ijambo ry'Imana haza abantu bane bahetse ikirema ariko babuze uko bakimwegereza kuko abantu bahuzuye basambura hejuru y'inzu aharinganiye naho ari bamaze kuhapfumura bamanuriramo ingobyi ihetswemo icyo kirema Yesu abonye kwizera kwabo abwira ikirema ati mwana wanjye ibyaha byawe urabibabariwe reka tubanze tujye mbere gato abaduteze amatwi ndabasaba kugira ngo bitondere iby'aya magambo bayumve neza hano hari abantu bane bahetse ikirema ari n'ikirema ubwo bose bakaba baye batanu baza bahetse icyo kirema bakizanira Yesu kugira ngo agikize baje basanze abantu ari benshi mu rugo buzuye mu nzu buzuye bari iruhande rwa Yesu biba ngombwa ko bigira inama yo gusakambura inzu bamanura neza neza icyo kirema aho Yesu yarari bibira tubwira ngo Yesu abonye kwizera kwabo niko imaze kuvuga abwira ikirema ati mwana wanjye ibyaha byawe urabibabarewe
Hano rero reka twumve neza kandi buri muntu wese asobanukirwe n'ibiri maha. Yesu abonye kwizera kwabo ikirema n'abakizanye aramubwira ngo ijambo rikomeye, mwana wanjye ibyaha byawe urabibabariwe. Kambabwire ayo magambo Yesu yavuze nibyo yarakoze ibyo byateye ibibazo inteko z'abantu cyane cyane mu nzego zo hejuru z'idini bari bateraniye maho ngaho. Erega inteko yari ihari igose Yesu yari nini cyane. Yesu abari mbo hagati, ntabwo abari bari maho bari barigeze bababarirwa ibyaha byabo. Niki byerekana? Ndababwira ntibigeze n'umunsi n'umwe bamenya cyangwa se ngo basobanukirwe n'iby'uwo murimo wo kubabarirwa ibyaha. Ntabwo bari babizi, ni kubw'ibyo ntabwo bari barigeze bababarirwa. Bari bafite ikibazo gikomeye cyane mu mitima yabo, bari ruhande y'ubabarira ariko ibyaha byabo ntibigeze babibabarirwa. Ikintu cyari kibashishikaje abo bantu bari aho kwari ukumva amagambo gusa agaca mu matwi agaseruka mu yandi akigendera akaguruka. Ikintu kibabaje ni ukugira ngo izo nteko z'abanyedini b'imbere nk'uko tugiye kubisoma mu kanya babe bari aho ngaho ariko nta kindi kirakera kirabura mu mibereho yabo kijya kibashishikaza atari uko bakwigisha abantu bakababwira byinshi nabo bwabo bitigeze bihindura. Ariko ubundi umuntu yakwibaza ngo ubundi bigishaga iki? Bayoboraga abantu baberekeza he ko bari abayobozi? Mesiya bavugaga akaba yari abarimo, kuki batamurebaga ngo basobanukirwe n'uko wahanuwe imyaka myinshi ari we w'uwo nguwo bicaranye barimo kumwaho ngaho? Byumvikana bite se uburyo umuntu yakwiha kuyobora abandi akabajya imbere akababwira ibyitwa ngo n'iby'Imana nawe ubwe ataza habayobora? Dusubire muri Luka aho ngaho nari ndimo kubasomera igice cya kabiri duhere ku murongo wa gatandatu, wenda duhere ku wa gatanu. Yesu abonye kwizera kwabo abo bose baba bazanye icyo kirema yaba n'icyo kirema abonye kwizera kwabo aravuga ati abwira ikirema ati mwana wanjye ibyaha byawe urabibabariwe. Umurongo wa gatandatu ariko hariho abanditsi bamwe, mwumve hariho abanditsi bamwe bari bicayemo maze batangira kwiburanya mu mitima yabo bati umurongo wa karindwi ni iki gitumye uyu avuga atya? Arigereranije, ninde ushobora kubabarira ibyaha uretse Imana yonyine? Uwo mwanya Yesu amenya ibyo biburanya mu mitima yabo, yuko biburanya batyo mu mitima yabo, arababaza ati ni iki gitumye mwiburanya mutyo mu mitima yanyu? Icyoroshye ni iki? Ari ukubwira ikirema nti ibyaha byawe urabibabariwe, cyangwa ari ukukibwira nti byuka wikorera ingobyi yawe utahe? Umurongo wa cumi ariko nimumenye yuko umwana w'umuntu afite ububasha, afite ubutware mu isi bwo kubabarira abantu ibyaha byabo. Nuko abwira icyo kirema ati ndagutegetse byuka wikorere ingobyi yawe utahe. Arabyuka yikorera ingobyi ye, uwo mwanya arasohoka imbere yabo. Reka ngeze aha ngaha katuganire, abantu bamaze iminsi bateze amatwi radio, tuganire insengero mujyamo. Ndabizi ko ari benshi baduteze amatwi insengero mujyamo, murabazwa iki kibazo ngo mujyanwaye n'uko ibyaha byanyu bikwiye kubabarirwa, mujyanwaye no kwishakira ibitangaza? Nicyo ubundi kibajyanayo, kuko kubigaragara Yesu yakoze ibintu bibiri. Icya mbere yabwiye ikirema ngo ibyaha byawe urabibabariwe. Ibyo biteza ibibazo, biteza ingorane, abantu batangira kwiburanya mu mutima, biteza akajagari, kandi ibi byakorwaga n'inzego z'idini zo mu rwego rwo hejuru. Ikindi cya kabiri yakoze igikorwa gikomeye cyane, abwira ikirema ngo byuka noneho, fata umusambi wawe, fata ingobyi yawe, fata ibyo bari bakuzanyemo, byikorere nurangiza witahire. Bibiliya yatubwiye ngo asohoka anyura imbere y'abantu, agenda abantu bose bamureba. Nabajije ngo
muntu ugenda ukadefira ku cyumweru, ukadefira ku isabato, ukavi wanyu ku munsi w'ijuma cyangwa se wa gatano kuba kuze kwita wa gatano, ukicara mu musigiti, ukicara muri kiliziya, ukicara mu rusengero, ariho hose usengera, ibyo n'uburenganzira bwawe. Ko hari ibintu bibiri by'ingenzi, iki kujyanayo ni ikihe? Urabazwa muri uyu mwanya ngo ni iki kikwicaza aho ujya witwa ngo ugiye kumva amagambo y'Imana? Ni ibitangaza ukurikira, ni ukugira ngo ibyaha byawe dore ko ufite byinshi byakurenze bibabarirwe. Subiza neza witonze iby'ayo magambo. Yesu yabwiye Nikodemu mu gice cya gatatu cya Yohana, amubwiye amagambo akomeye cyane, amushwishwiburije ko naramuka atabyawe ubwa kabiri, akaba atabyawe n'amazi n'umwuka, akaba atabaye mwana w'Imana nk'uko bikwiriye, Imana ikaba idahinduye umutima we ngo igire icyo ikorera ubugingo bwe, uwo nguwo ubwami bwo mu ijuru atekereza abwivane mu bwonko bwe. Kuko yashyizeho n'indahiro avuga ngo ni ukuri ni ukuri ndakubwira ko nutabyarwa n'amazi n'umwuka udakwiye kwinjira mu bwami bwo mu ijuru. Icyo kintu cyambabaje ni ububazo bw'amafuti bw'amakusudi Nikodemu yabajije nk'umuntu uhagarariye Abisirayeli, nk'umuntu wigisha, nk'umwigisha amategeko, abaza uturu tw'ubazo tw'amafuti ngo ubwo se ngo ni ugusubira mu nda ya mama, ngo ngo se ngo ko nkuze nakongera nk'abo mwana nkongera. Yesu yaramushubije yeruye, aramubwira amagambo akomeye atyaye, aramusobanura ngo reka nkubwire Nikodemu, Nikodemu nta kindi kigukwiriye, yaba wowe yaba ne wene wanyu mwese mukwiye kubyarwa ubwa kabiri. Amubaza uko bigenda, akomeza amubaza ibibazo byinshi. Yesu none haramwerurira asa naho amujombye igikwasi, umusumare cyangwa se urushingira, amaza ngo nikoye. Ubundi niba wigisha ukaba warigize umwigisha w'Abisirayeli ukaba utazi ibi, ubundi wigisha iki? Wigisha iki? Ntabwo uzi iby'inzira yo guhinduka ko mu mutima, ntabwo uzi iby'inzira yo kubyarwa bwa kabiri, ntabwo uzi iby'inzira yo kwiha no kubabarirwa ibyaha, ntabwo uzi ukuntu abantu bagomba kubona amahoro biherewe n'Imana. Kuba nta buhamya ufite, ubwo iyo uhagaze imbere y'abantu bigisha ukaba warigize umwigisha w'Abisirayeli, urabigisha urabigisha iki? Mbega ikibazo cyiza cyakagombye kubazwa abantu bose bitwa ko bahagarara imbere y'abantu. Uyu munsi murabazwa n'Imana ngo ariko ubundi iyo muhagaze imbere y'abantu mu misigiti, mugahagara imbere y'abantu muri kiliziya, mugahagara imbere y'abantu mu nsengero, ibyo mubwira abantu ni ibihe? Ibyo mwigisha abantu ni ibihe? Ibyo mutoza abantu babicaye imbere mubaganirira ku bijyanye no gukira kwabo ni ibihe? None nibariza abatwumva, muratekereza ko hari umuntu uzakandagira mu bwami bwo mu ijuru atabyaho ubwa kabiri? Yesu yabirahiriye Nikodemu, niko nanjye mbivugiye kuri mikoro, k'umuntu uwo ari we wese utanyuze inzira yo kwihana no kubabarirwa ibyaha ngo abyarwe ubwa kabiri, ureke ibyo kubyarwa n'ababyeyi bacu ngo abyarwe noneho n'Imana b'umwana w'Imana nyirizina abone amahoro yo mu mutima, niba unasenga nushaka uzabihagarike, niba unabwiriza hagarika, niba uri umuyobozi w'idini hagarika, icyo ni cyo cyose fasha manjwe hasi, egera Imana nawe ubanze umenye iby'iyi nzira ubona aho uyobora abandi. Mitihise, sezera mu by'Imana uvemo, ureke abahamagawe n'Imana bagende bajye mbere. Icyo nababwira cyo, uko twese turi hano ku isi, uko twese turi hano ku isi twarabyawe tuvuka bwa mbere. Kuvuka bwa mbere murumva icyo ari cyo? Ni ukubyarwa n'ababyeyi. Buri muntu wese nuteze amatwi iradiyo nuzayitega amatwi ikindi gihe, so na nyoko nibo bakubyaye. Niba uri uwa so na nyoko rero urapfuye kandi uzapfa nk'imbwa. Wakagombye kuba uw'Imana noneho, wavutse ubwa mbere ubyarwa na so na nyoko. Imana irashaka ngo nayo ikugire umwana wayo. Urabyemera uzajya mu ijuru, urabyanga uzapfa. Ibintu ni bibiri, inzira nta gice cyo ku ruhande cyangwa se cyo hagati gihari. Oya, ingorane ni ukutamenya iby'iyi nzira, bimenye byanga byakunda. Niba ufite bibiri iwawe cyangwa se ufite no mu murenge utuye muzi ko hari abantu batunze bibiri ukaba utarayisomye ngo umenye neza iby'iyi nzira, urapfuye nabi. Yigende niba ushaka kuzajya mu bwami bwo mu ijuru, yihorere utegereze urupfu. Inzira ni ebyiri, nta n'uwaguhata. Bibiliya
igice cya 15 cy'igitabo cya Yobu umurongo wa 14 haranditswe amagambo akomeye avuga ngo umuntu niki kugira ngo yere nubyawe n'umugore ngo abo mukiranutsi dora bera bayo ntabwo biringirwa ndetse n'ijuru ntabwo ritunganye imbere yabo nkaneswe umuntu w'igicamuke wangiritse ugotomera ibyaha nk'amazi ngaba abantu ko duteye ngiyi sura y'abantu turi babi twavutse turi babi Yesaya igice cya 1:6 kugeza ku 9 haranditswe ngo guhera mu bworo bw'ikirenge kugeza mu gitwariro ku mwana w'umuntu ntahazima ntaho ngo nibisebe binuka binuka iyo wumva niba Imana ivuga ngo uranuka uzigira mu izuru gatoya ibisebe binuka bitigeze gukandwa habe no kubabwizwa n'amavuta ngo kuko Imana ivuga abantu Abaroma igice cya 3:23 irongera ngo bose bakoze ibyaha nta n'uwashyikira ubwiza bw'Imana Abaroma igice cya 3:23 ngo ibihembo by'ibyaha ni urupfu mwabyumvise Paul we yaravuze mu gice cya 7 cy'Abaroma 4:24 ngo ninde wankize uyu mubiri untera urupfu turarugendana umuyobozi ararugendana utari umuyobozi ararugendana uwimbata ararugendana umutunza ararugendana umucakara ararugendana udatunza ararugendana mayibobo zirarugendana abanyamadini bararugendana abantu bose bagendana urupfu kuko twese twakoze ibyaha nitwashyikira ubwiza bw'Imana hakwiye rero ubwiyunge bukomeye hagati y'umunyabyaha n'Imana yarangiza akababyawe n'Imana akandikwa mu gitabo cy'ubugingo akaba uw'Imana nyirizina uwo wenyine ubyawe n'Imana niwe ukwiye kuzaragwa ubwami bw'Imana Bibiliya y'ubwayo birakwiriye ni kwivuga ko abantu bakwiye kubyarwa bwa kabiri Yesu yabitanzemo indahiro mu gice cya 3 cya Yohana niba rero yararahiye abantu nibanyura iyi nzira kandi bayigendemo neza mu nzira yo kubyarwa n'Imana cyangwa se kuba umwana w'Imana kwandikwa mu gitabo cy'ubugingo sebo ni imvugo yari yose wakoresha guhabwa amahoro yo mu mutima cyangwa se kubabarirwa ibyaha byo mu gihe cyashize cyangwa se kwakira ubuntu buturuka ku mana cyangwa se guhabwa agakiza gasinywe n'iyaremwe n'isi n'ijuru n'inyanja n'ibirimo byose iyaremye isi n'ijuru n'inyanja n'ibirimo byose usinya ayo mahoro usinya izo mbabazi ubabariye umunyabyaha Bibiliya itubwira ko ushaka kujya mu ijuru agomba kunyura iyo nzira byanga byakunda icyitonderwa rero icyitonderwa iyi nzira imaze igihe isobanurwa ubuhamya bumaze igihe butangwa mwarabwumvise hari n'abandi benshi cyane bifuje kugira ngo baze kuri radio batange ubuhamya bagaragarize abumva radio ubuntu butangaje n'abazayumva ikindi gihe uburyo Imana yiteguye kwakira buri munyabyaha wese kuko nabo bari nkora amahano bari abanyabyaha bari barashayishije ariko Imana ikaba yarabakiriye ikabagira neza ikabereka ibyo bakoze yarangiza ikabababarira aha rero kuri radio nari maze kubabwira ko inzira yarasobanuwe imaze igihe ivugwa ubuhamya bwaratambutse mwarabwumvise hari benshi cyane bifuza kugira ngo bagaruke nabo bongere batange ubuhamya basobanure iby'Imana ikora noneho rero uyu munsi deka twibwirira abatwumva ko tugiye gufata igihe cy'ukwezi gifunze ukwezi gufunze niharenga wazarengaho iminsi mikeya cyane twigisha abantu munyumve neza twigisha abantu imyitwarire discipline imyigire imisengere imikorere y'abantu bafite ibyiringiro by'imbabazi z'Imana abantu Imana yakoreye umurimo mu mitima yabo abantu Imana yahaye amahoro mu mitima ababyawe ubwa kabiri abafite ibyiringiro by'imbabazi z'Imana abafitanye amasezerano n'Imana abafite aho bahuriye mu nzira yo kwana no kubabarirwa ibyaha abo witeka yeretse ibyaha yarangiza akababarira uyu munsi bakabicaye muri iki gihugu no hanze yacyo bicaranye amasezerano biherewe n'Imana niki tugiye kubigisha niki tugiye kubasobanurira tugiye kubigisha discipline iranga abantu biyunze n'Imana tugiye kubereka imyitwarire iranga abanditse mu gitabo cy'ubugingo tugiye kubigisha uburyo biga
bakiga, bagasobanukirwa, bakamenya. Tugiye kubereka imisengere y'abantu banditse mu gitabo cy'ubugingo. Tugiye kubasobanura neza imikorere yabo nibasha gukora umurimo w'Imana, ureke kugwiza abayoboke uko bizagenda, kandi ibyo bazakora uburyo bizajya bitera bijya mbere, kandi ibyo bakoze bikagira umusaruro. Ngiki kintu tugiye gufata ukwezi twigisha. Hano tuzavuga cyane uko amahoro yo mu mutima abungwabungwa. Amahoro yo mu mutima uko abungwabungwa, uko intambara y'iby'umwuka irwanywa, uko bamwe bayitsindwa, mubyumve neza, uko bamwe bayitsindwa n'uburyo abandi bayitsinda. Uriya rero nitujye twishuka, ntidusa. Wakaba mugani wa muririmbyi ngo babona dusangira ibishyimbo, ntituri kimwe. Mwicare mubizi, mubimenye. Abahuye n'Imana bafite ingendo yabo, bafite imyitwarire yabo, bafite imigendere yabo, bafite imikorere yabo, bafite imisengere yabo. Ntuzigere witiranwa, ntuzigere wishyira mu mwanya utarimo. Kada rekada. Bibiliya nivuga ngo yabasha guhindura ubugondo bwayo, ntibishoboka. Ngo umunyetiyopiya se yewe yabasha guhindura ibara ry'umubiri we, ngo ntibibaho. Ngo uko niko natwe tutabasha kwigira beza muri kamere yacu twaramenyereye gukora ibibi. Uko wakwenda hendagura umunyedini runa, Bibiliya iratubwira ikerura ngo nimumara gukora ibyo mwategetswe byose, muhindukire muvuge ko muri abagaragu batagira umumaro kuko mwasohoje gusa ibyo mwabwiwe gukora. Herega imbere y'Imana mu Baroma aravuga ngo nta utsindishizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko. Abasanze Imana barazi neza iby'iyo nzira, bazi uburyo bayamanitse. Ibyiringiro byabo byahindutse zero, ibyo bakoze bihinduka zero, ibyo bavuze bihinduka zero, ibyo bigishije bihinduka zero, amaturo batanze ahinduka zero, ibintu byose babayemo bihinduka zero, kuko bihindutse umwanda, bihinduwe n'umwuka w'Imana. Kuko umwuka w'Imana yari amaze gutsinda, yerekanye ko ishingiro ry'umuntu guhera mu bworo bw'ikirenge kugeza mu gitwariro nta hazima ari ibyaha n'ibisebe binuka. Umurundo w'ibyaha umuntu yabonye ni we watumye ayamanika, ashyira amaboko hejuru. Yesu aratangaza ngo mwana wanjye ibyaha byawe urabibabariwe. Ngabo rero abantu tugiye gusigasira, tukabereka disipline baranga, tukabereka uko bitwara, tukabereka uko bifata hejuru kwiyunga n'Imana. Amahoro yo mu mutima uburyo abungabungwa, uko intambara yo mibyo mu mwuka irwanwa. Twerekana uko abantu bayitsindwa, twerekane n'ukuntu abantu bayitsinda. Uruhare rw'umuntu rubonekamo ni uruhe, urw'Imana ni uruhe. Ngibyo ibintu tugiye kubwira abantu. Kamba sabe, buri muntu wese yaba arimo kumva iki kiganiro azi neza ko hari ahantu yahuriye n'Imana, azi neza ko hari ahantu bacakiranye Imana ikamukorera umurimo, akaba afite ubuhamya buzima nk'ubwo yumvise abantu batanze hano kuri iyi radio, nyamuneka akore kuri telefone abwire buri mugenzi we wese ahari, haba hano muri iki gihugu, haba no hanze yacyo, kugira ngo azumve ibyakize ubugingo bwe. Hari impamvu ndibuze kubabwira. Itangazo rito rero nabwira abantu bose banyuze iyi nzira, nuko mu ijuru hatazajya bakira imbabazi z'Imana, bababariwe, babyawe ubwa kabiri, banditswe mu gitabo cy'ubugingo. Mwumve neza, mbasubiremo aya magambo. Mu ijuru ntabwo hazajya bakira imbabazi z'Imana, cyangwa se abantu bababariwe, cyangwa se babyawe ubwa kabiri, cyangwa se banditse mu gitabo cy'ubugingo, kuko kuzakira, kubabarirwa, kubyarwa ubwa kabiri, kubona amahoro mu mutima, icyo ni kimwe. Noneho kubungabunga amahoro ni ikindi. Munyumve neza, abazakiriye ni benshi, bakira imbabazi z'Imana ni benshi, ni umurundo ni mwinshi, ariko abazakiriye ni benshi. Munyumve neza, ariko abakomeje kugira imico n'imibereho yerekana ko bamenye Imana ni bake, ndetse hari benshi ushobora kureba ugatekereza niba iyo nzira barigeze bayinyura cyangwa se batarayinyuze, ukabona nta tandukaniro ruri hagati yabo n'abandi. Kuba waranditswe mu gitabo cy'ubugingo, kuba ufite ibyiringiro by'imbabazi z'Imana, hari aho mwacakiranye n'Imana, ibyo ntibizakujyana mu ijuru. Uti nikora ibyo arimo kuvuga ni ibiki? Tega amatwi wumve neza, ababariwe ni benshi. Mwumve, banabitangiye n'ubuhamya, ariko uko bari ubu bakaba barutwa n'abatarigeze banyuza iyi nzira, nabo barahari.
kandi baratanze ubuhamya. Ikindi ababyawe bwa kabiri n'umuyoro sinakubwira ni benshi cyane, ariko umubare munini babaye birara kugeza kuri uyu munota basigaye manarutwa na cya kirara cyanditswe mu butumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Luka na Yohana na Matayo nandi. Abazajya mu ijuru rero, abazajya mu ijuru mubumve abari bo, abazajya mu ijuru ni abanesha. Ndasubiramo, abazajya mu ijuru ni abanesha, kuko amasezerano y'abanesha arahari, ariko ay'abaneshwa ntayo. N'abaneshwa nabo barayafite, ariko si uyu munsi turi buvugeho, kuko abaneshwa bazajugunywa mu nyanja k'umuriro n'amazuku. Ariko abanesha amasezerano yabo arahari. Buretse mwumve, nababwiye ngo kwandikwa mu gitabo cy'ubugingo ni kimwe, kumenya imyitwarire yo hejuru yaho ngaho ni ikindi, kubyarwa bwa kabiri ni byiza, ndetse kwakira imbabazi z'Imana rwose ni inyamibwa, ariko imico yo hejuru yaho ngaho nicyo kibazo. Noneho kurwana ukanesha nibyo bizajyana umuntu mu ijuru, naho kwirata ibyabaye ntacyo bimaze. Icyakagombye kuba icy'ingenzi ni ubuhamya ufite muri aya masaha. Ikitonderwa rero, abazajya mu ijuru saba bigeze kwandikwa mu gitabo cy'ubugingo, saba hawe imbabazi z'Imana, saba babyawe ubwa kabiri, kuko benshi bavuguruje kubwo imico yabo itagihinduka, bavuguruza inzira banyuzemo kera. Amasezerano y'abanesha rero muyumve neza arahari, kandi bazajya mu ijuru bya ijuru hano igice cya kabiri umurongo wa karindwi, bazarya ku mbuto z'igiti cy'ubugingo. Abanesha murumva neza, abanesha bazarya ku mbuto z'igiti cy'ubugingo. Ibyahishuru igice cya kabiri umurongo wa cumi na rimwe, ntacyo bazatwarwa n'urupfu rwa kabiri. Ujye wumva amasezerano abayafite abari bo, kwandikwa mu gitabo cy'ubugingo nabwiye ngo ni kimwe, ariko kurwana ukanesha ni ikindi, kwakira imbabazi z'Imana ni kimwe, kumenya imibereho yo hejuru n'imyitwarire yabyo ni ikindi. Nutamenya icyo kindi rero kakubayeho, ngibyo ibintu tuje kubasobanurira, ngibyo ibintu tuje kubabwira, ngiyi inzira nziza isobanutse hejuru yo kwakira imbabazi z'Imana. Niki gikorwa, nicyo abantu basabwa, ni iyihe myitwarire, ni iyihe misengere, ni iyihe myigire, ni ibiki bisabwa? Izo piri abantu bagomba kubakaho bakarwana banesha ku buryo nta kibazo bagomba kuba bafitanye n'Imana, kuko barimo kubungabunga amahoro Imana yabahereye mbere ubwo kumusaraba, ubwo basobanukirwa n'agaciro k'ibyaha bereye, bagasanga Imana ikababarira ibyaha byabo. Ayo mahoro yacunzwe ate? Ngiki kintu tugiye kureba, muhishiwe byinshi. Bamwe barimo kutubwira, nimutubwira amateka, nimutwigisha ubuhanuzi, turaje tubibahe nabyo, imitwe yacu iruzuye, nyagasani yarayipakiye, reka tubibabwire. Njya nshima Imana irigisha, njya nyishima kuko ntacyo twigeze tuyiburana. Uyu munsi uwashaka kwiga ibya Bibiliya hari abantu biteguye kuba bamufasha. Niba murya mukaryama, ntimuzatekereze ngo n'abandi bariye bararyama. Wapi ishwi? Niba utajya ubona umwanya wo gusoma Bibiliya, ntuzagire ngo abandi bose bapfuye urupfu nk'urwo upfuye urwo. Wapi? Niba ubona udasenga, ntuzagire ngo abandi bose bapfuye urupfu nk'urwo. Oya, ejo rero mutazagira ngo ibihugu bikora kimwe, hari gusanga birimo gutera imbere bizamuka, mu gihe ibindi biba bitinze mu macakubiri. Abanyapolitiki ntacyo baba bamaze, baba barimo kwirirwa batikura, baterana amagambo, bagenza bate, baharanira imyanya y'ubutegetsi n'icyubahiro, mu gihe ibindi bihugu biba bishishikajwe no kugira ngo biteze imbere abaturage babyo, bibateze imbere, ubukungu bw'igihugu butere imbere. Bamwe barangaye, abandi babiba umugono, bazi icyo gukora. Nguko uko ibihugu bigenda bisigana, niko n'abantu bagenda basigana mu byinjira mu bya Gikirisitu. Abarwana banesha nibo bafite amasezerano yo kuzajya mu bwami bwo mu ijuru. Ibyahishuro igice cya kabiri umurongo wa cumi na karindwi, bazahabwa kuri manu yahishwe, bahabwe n'amazina mashya. Murumva icyo kintu mashya? Uzi kwitwa umwana w'Imana ukabitangira ubuhamya, abakubonye nyuma y'imyaka ibiri, nyuma y'umwaka umwe, nyuma y'amezi runaka, bakibaza niba ari wowe wigeze gutanga ubuhamya, bikabashobera. Uyu munsi rero niwumva ijwi ry'Imana, nyamuneka ntiwinangire umutima. Ikindi, bwira mugenzi wawe wese uzi yaba yaranyuze iby'iyinzira ngo tega amatwi, kuko hari ibyo duhishiwe kandi bizatugirira akamaro muri uru rugendo rwacu. Tuzabibashyira ahagaragara, tuzategura ibiganiro bidasanzwe kugira ngo tubabwire
yewe nimushaka tuzakoresha ibitabo byose bibaho turabifite iby'abaprotestane tuzakoresha bibiliya tuzakoresha yewe nishaka tuzazane n'iby'abadivete nimushaka tuzakoresha bibiliya yonyine twereka abantu ngo gute bitwara abantu bifata bate bagenda batejeje kuyunga n'Imana ngibyo byo tubahishe kandi byingenzi byahishuye gice cya gatatu murongo wa wenda ndabwira kuwa gatano wagatano haranditswe ngo unesha azambe ku myenda yera mwabyumvise umurongo wa 17 w'igice cya gatatu cy'ibyahishuye Yohana haranditswe ngo unesha cyangwa sabanesha bazaragiza amahanga inkoni y'icyuma umva amasezerano y'abanesha arahari ayabaneshwa ntayo ntayo bantu mwiyunze n'Imana mukaba mufite ibyiringiro by'imbabazi z'Imana reka mbanze nkwereka icyo uri cyo uyu munsi Niba utabasha kwigisha umuntu ngo anyure inzira nk'iyo wanyuze urapfuye nabi mbikubwire ntunapfuye nabi bisanzwe ahubwo upfuye nk'imbwa kuko ntacyo umaze uragwiza abayoboke bazajya bavuga ngo yengo ubu butumwa koko ngo n'ukuri ngo mana ngo uzadupfa ninde wakugize umuntu shinga idini noneho kuko nabonye abanyamadini ikintu bashishikajwe n'ukugwiza abayoboke amafaranga kiyongera bakagura imodoka bakirirwa babirwaniramo nicyo Icyo kwita ku mitima yabo bayoboye wapi umurengura batera kubwa amafaranga tubahamwa maze ugasanga baririrwa bayarwaniramo bayatikuriramo abagambanira na bagenza batereta ikirirwa iza kumvikanisha abanyamadini biteye n'agahinda biteye isoni iyo mbyumvise ku maradiyo ngo leta yajeje kumvikanisha abantu bitwa ngo barasenga simana musenga ndabibabwiye simana musenga iyaba yariyo iba yarabayoboye neza ariko ubwenge buke mufite bwo kutamenya ngo twaje mu by'Imana niki dusabwa nicyo gituma mujya muri ibyo ngibyo abantu rabafite ibyiringiro by'imbabazi z'Imana ntabwo bagomba kugenda nk'uko abanyamadini hano hanze bagenda wapi bafite ingendo yabo bafite ingendo yabo bafite imvugo yabo bafite inshingano no murimo bahamagara bafite ibyo bagomba gukora kandi ugakora ukamenya ngo ibyo ndimo gukora birimo kujya mbere cyangwa ntabwo bijya mbere aha tuzahavuga ibintu byinshi aha tuzakuragaho ukunnyo aha tuzaberurira ndabiza abantu banditswe mu gitabo cy'ubugingo bagira izima no kwihagararaho uzihagararaho imbere y'abantu ariko ntuzihagararaho imbere y'ibyanditswe byera uzace bugufi kugira ngo inama uzagirwa uzazigenderemo ngagakiza kawe kazaba gashingiye ngaho kurokoka kwawe kuzaba gushingiye naho ubundi nukomeza kwirata ibya zamani babazi z'Imana zo mu myaka runaka igihe wazakiriwe umubi nuwakubaza ngo uyu munsi uhagaze ute ukora ute wigute usengute ibyo ukora abana bijya mbere kugwiza abayoboke nta soni urabagwiza suza ufite ijuru uzabajyanamo ariko bakagombye kuba abantu muri kumwe abo wigishije batanga ubuhamya bo wigishije batanga ubuhamya bo wigishije batanga ubuhamya ngibyo ibyo Yesu yavuze none sugira ngo arijijisha cyangwa se yigiza nkana ababwira ngo mugende mubigishe kwihana no kubabarirwa ibyaha mubibwira amahanga yose nimwe bagabo bibyo none uyu munsi urabona ukiri umugabo hagarariye iby'iyo nzira cyangwa ni ukubivuga mu magambo gusa reka mbabwire muhishuwe byinshi muri iki kigisho kandi nizeye neza ko Imana izadufasha ibyahishe uruhande igice cya gatatu murongo wa 12 haranditswe amagambo meza avuga ngo abanesha bazagirwa inkingi yo mu rusengero rw'Imana abanesha bazagirwa inkingi yo mu rusengero rw'Imana murumva neza ibyahishuwe gatatu umurongo wa 21 abanesha bazicarana n'Imana ku ntebe yayo y'ubwami amasezerano yaba arahari ariko yabaneshwa ntayo kamabwire rero kintu kimwe nabasobanurira kuva muri Egiputa abisire bambuka inyanja itukura byaroroshye cyane kuko icyo basabwaga kwari ukureba hejuru nta kindi ntacyo bari gukora ngo biriya byago bize ntacyo bari gukora ngo ruriya rura ruboneke ntacyo bari gukora kugira ngo ubutagondwa bwari muntuza muri farao babugondagonde bamugonde abashe kuva ku izima nta na kimwe nta ngabo bari bafite ngo zari kurwana zibavaneyo ishwida nta ngufu zabo zasabwaga ngo farao abareke batahe wapi nta n'icyo bari gukora nyuma yo kuba bari bagoswe n'imisozi nyuma hari ingabo imbere hari amazi ngo babashe kwirenza hariya hantu ishwi
nta na kimwe basabwaga ngo amazi abari imbere ata yicemo kabiri cyangwa se atandukane noneho bagende wapi gusa icyo basabwaga kwarukurangamira imana maze bakareba hejuru icyo cyonyine nicyo abisiraye basabwaga ndasaba kugira ngo abateze amatwi radio ubuntu butangaje bite ku byaya magambo giye kubabwira usibye gukurikiza inama gusa abantu biyunze n'Imana bahawe nta kindi cyabakijije inama mwazihawe mute mwigishijwe munasobanurirwa uko Imana yahemukiwe igirirwa nabi iratotezwa iricwa icirwaho imyenda iratabagurwa ibambwa hagati y'isi n'ijuru yambikwa ikamba ry'amahwa mu mwanya wo kwambikwa iryiza habo igirirwa nabi n'abantu icirwa mu maso ubwo buhemu umutima wamaze kubusobanukirwa neza nibwo wasanze Imana Imana nziza Imana itita ku bugome bwacu ikwereka ubugome bwawe kwereka amafuti yawe kwereka amahano yawe kwereka ibicumuro byawe kwereka ibyaha byawe umaze gutsindwa nta kindi wakoze kuko twaturimo two mwitorero kwakubwiriza kwawe bya bindi witangaga mu ibyo witagago n'iby'Imana byahindukiye amanjwe imbere yawe ubona nta kindi kigukwiriye usibye gukatirwa ugo gupfa urayamanika umaze kuyamanika kubwo kwizera yabambwe ku musaraba kubwo kwizera ibabarira ibyaha kubwo kwizera imijuru n'isi mu mutima wawe hataha amahoro ngo ibyaha byawe mwana wanjye urabibabariwe mwana wanjye ubabariwe ibyaha wakoze mwana wanjye uhawe amahoro yo mu mutima ngo umurimo wakozwe noneho rero bantu b'Imana uwo muri murasa neza neza ni identique n'umurimo wakore w'Abisirayeli bava muri Egiputa bagana Kanani barinze barenga inyanja itukura nta kintu kiniki na kimwe kirakirabura bakoze icyo basa n'utwo bagerageje gukora Mose yakoze groupe de Robert yafiraho escadron de la mort abantu bari bakoze umutwe wa Socrates services abantu babasirikare batojwe mu buryo butazwi bakubaca igico ninjoro bakica abasirikare ba Egiputa ariko ibyo byose byamubyareye amazi nk'ibisusa kuko yahise ahunga ntaho byamugejeje abagerageje kubyutsa umutwe bose bashyizwe hasi nta kabaraga na gake kabo kagombaga gukora uko niko bigenda ku muntu wiyunze n'Imana wese nta na kimwe yakoze namba usibye kumanika amaboko akayamanikira yaremye ijuru n'isi n'inyanja n'ibirimbo byose hagataho rero abisire bamaze kurenga inyanja itukura kubwo kwizera barayirenga ariko narusuzumye sibo ahubwo ni Mose mwari muzi ko zari civilian zonyine zambutse abari baratojwe gisirikare usibye general Mose wari ubayoboye abandi bari bake cyane bari bagiye guhangana n'ibibazo bikomeye cyane mu mpuza mu butayu icyambere bagiye kunyura muri ubwo butayu ari abasivile kandi baranyura mu bihugu bifite ingabo byasabwaga kugira ngo bakore imyitozo ya gisirikare kuko aho bagomba kunyura bagomba guhabwa inzira batayihawe bakarwana kandi bakambuka icya kabiri bagomba gucura intwaro kugira ngo bazabashe kurwana n'abanzi babo nta myenda ya gisirikare bari bafite nta macumu nta myambi nta ngabo nta nkota nta byuma bikingira igituza nta ngofero z'ibyuma bari bafite ibyo byose byabasabye kugira ngo babicure hakiri kare batozwe igisirikare maze bagende bazahangane n'abo banzi babo murumva abantu bamaze kwiyunga n'Imana dufite urugamba hejuru yo kwiyunga n'Imana rukomeye ariko ikiza hari uruhare rwacu hari n'urw'Imana kandi urwo ruhare rwacu rugomba kubaho byanga byakunze kwakira imbabazi z'Imana nta ruhare twabigizemo ariko guhinduka kwacu tuzabigiramo uruhare bibiliya iravuga muri Matayo ngo mwese abarushye n'abaremere n'umusange ndabaruhura uwo murimo warakozwe muri twebwe ariko hirya yaho ngaho nimwemera nimunyigireho nimwemera mukumvira umuntu ashobora kwanga cyangwa se agahakana agasuzuguro kaboneka mu bantu banditse mu gitabo cy'ubugingo mw'abantu karindwa umubi ni nayo mpamvu rero abantu bateze amatwi radio y'ubuntu butangaje muhishiwe byinshi byinshi cyane erega ubwo butabisira bari bagiye kunyuramo nta biryo byabagamo bwari ubutayu gusa nta mazi yari arimo bari bafite ibindi bibazo harimo impiri cyo bita viper do sable zabamereraga nabi zikabarya ikindi
bagombaga hejuru ibyo bibazo byose kuba bazi ko bagomba kujya bagera igihe bakicara bakigishwa ubuturo bwera bagasobanurwa imirimo yabwo kuko ntabwo bagomba kugera Kanani bafite ubugoryi n'ubuginga bari bavanye muri Egiputa bagomba kubanza bakigishwa bagatozwa bagashyirwa ku murongo muzima kugira ngo bagere mu bwiza Imana yari yabateguriye murumva neza abantu biyunze n'Imana munzi ibintu bisabwa muzi ibintu bibategereje nababwira ngo Imana yo mwijuru Imana yo mwijuru yiteguye kwakira buri muntu warewe wese yiteguye kuba tari yunga n'Imana gusobanukirwa n'ibyo yonzira bakamenya uburyo kuyonga n'Imana icya kabiri abiyunze n'Imana bategetswe kuko ntabwo ari ukwingingwa bategetswe kumenya ibyo hejuru y'imbabazi z'Imana bakamenya imyitwarire yabo nibatabyitaho bazarimbuka twashaka kugira ngo tubatangarize ko Imana ntinegurizwa izuru byanditswe byera biravuga ngo muri Matayo ngo ubwami bwo mu ijuru buratwaranirwa kandi intwarane zibugishamo imbaraga niba utekereza ngo uziyicara nk'uko imbabazi wabonye ziza kubwo kwizera ngo noneho uzajya mu ijuru wowe ubwawe nta bushake wagaragaje kuko ko wifuza kuzarijyamo aho ngaho shuti zanjye muntu utekereza utyo waba wibeshya kuko Imana ifite uburyo bora abantu bayo ifite uburyo yinginga abantu bayo ifite inzira inyuzamo abantu bayo wenda baye igitekerezo gito aba protestante mwebwe murakizi hari umugabo bita ntabwenge muzasome neza ibye muzabibona ariko mu gihe umunyamakuru adushyiramo akaririmba icyo gitekerezo tuzakigarukaho nibwo muzajya mwasobanukirwa ku buginga bwe n'ubugoryi bwe n'ubucucu bwe bwatumye atinjira mu marembo yo mu ijuru inshuti zanjye ntabwo ijuru ari nk'uyu mugi wa Kigali reka da ijuru si nk'isoko ijuru si nko kwa nyoko wanyu cyangwa se kwa babyara bawe ijuru si kwa so wanyu wumva kuzinjiramo uko wumva wishakira amabwiriza n'amategeko bazinjiramo bagomba kubahiriza amwe murayo rero niba abantu batayamenye ngo bamenye ngo ubundira ijuru turirimba dushaka kuzajyamo abagomba kurijyamo bagomba kwitwara bate ukicaraho ugatimaza ukagira ngo Imana izafata iguterure igushyiremo ntabwo ijuru ari puberi Imana izashyiramo umwanda wari wose ibonye ndabwira abantu cyane cyane bahagarara imbere y'abandi kw'imibwiririze igomba guhinduka niba dushaka ko abantu bakira bakazajya mu bwami bwo mu ijuru imibwiririze y'abantu ijambo ry'Imana uburyo turitambutsa bigomba guhinduka byanga byakunda cyambere nta mpamvu yo gushyikenga abantu ikindi nta mpamvu yo gukikira umuntu abebera ngo ntiteranya cyangwa se batandeba nabi cyangwa se ngo ubaramvugaho iki ibyo nta mwanya wabyo mu bijyanye n'ibwiriza butumwa niba abantu bahagara imbere y'abantu bakabadakoze icyo bazamenye ko aribo bazahanwa cyane mbere yabo bigisha kandi ikindi hakagombye kwigisha no kubwiriza abantu batumwe banabifitiye n'ibimenyetso atari ukuvuga ngo nabikopeye ku munwa Nikola mbikopera ku munwa wa Ishimayeli mbikopera ku munwa wa Kanaka ukajya kuvuga ibyo wakopeye ku minwa y'ababwiriza cyangwa se ukavuga ngo ibyo wasomye wakagombye kugenda ari Imana yaguhagurukije ufite n'ibihamya bizima niho nibyo wakora byose byagira umumaro kandi kindi ijambo ry'Imana ryabwirizwa ntihabe gukikira kubebera kunyura ku ruhande ngo se abantu baravuga iki mu gifaransa niho bavuga ngo il faut appeler le chien en son nom ugomba kuvuga imbwa mu izina ryayo niba yitwa Simba ni Simba niba yitwa Dodi ni Dodi nta mpamvu zo kugira ngo yihindure umunyabyaha agomba kubwirwa ibye agasobanurirwa inzira akayigenda akabyemera cyangwa se akabyanga agahitamo umuriro kuko nta intermediary ihari cya kinyoma cy'abajya bababeshya ngo za purigatori ibyo ni ibyabo ntaho tubibona muri Bibiliya n'ubugingo n'ukurimbuka reka dusabe mugenzi wacu dusomere muri Yeremiya igice cya gatandatu umurongo wa 14 twumve ko havuga Yeremiya igice cya gatandatu umurongo wa 14 haratubwira ngo uruguma rw'abantu banjye barwomoye baruca hejuru bavuga bati ni amahoro muranyumvira uruguma rw'abantu banjye barwomoye baruca hejuru
bantu mudefira ku isabato bantu mwirirwa mugenda musengero ku cyumweru abababonye bazi ko muri abantu b'Imana ababahagarara imbere Imana irimo kubashinja ngo uruguma rw'abantu banje barwomora barunyura hejuru mbega baganga babi mbega baganga babagome mbega baganga badashoboye gukora umurimo bahamagariwe kwamora uruguma baruca hejuru murumva icyo ari cyo tekereza kugira ngo ube warwaye ikibyimba gikeneye gukandwa kikamenwa umwanda urimo ukavamo umuntu akagusigiraho duti hejuru ngo subirayo ibibazo ugira nuko gikomeza gucukura kigacukura kikagera hasi uwo muntu abagukoreye ubugome umuntu atabasha gutekerezaho abantu bitwa ko babwiriza ijambo ry'Imana rero abantu bitwa ko babwiriza ijambo ry'Imana mukaba mudacyaha ngo musenye murimbure kandi mwubake babwiza ukuri ntabwo mwigeze mutumwa n'Uwiteka Imana yo mwijuru abantu mushyeshenga abantu mukagerageza kubereka ko bazajya mu ijuru nta kibazo gihari n'ibindi byinshi by'akajagari mu bijyanye n'imibwiririze bidahuje n'ukuri kw'ijambo ry'Imana nk'uko ijambo ry'Imana rivuga mukagenda mwomora inguma muzinyura hejuru mbabwiza ukuri ntabwo ari Imana yigeze ibatuma narimvuze iby'akajagari hari akajagari gateye isoni gateye n'ibibazo mu misengero ubu ngubu turimo kugera tubona mu nsengero umubare munini w'abasenga sabasenga ku isabato sabasenga ku cyumweru bazi ko bazajyanwa mu ijuru n'imirimo yabo myiza uranyumvira murumva ubwo bujiji buvanze n'ubugodyi abantu bakumva ngo bazakora neza bajye mu bwami bwo mu ijuru bakeneye kwiga icyo bita la notion de la justification par la foi bakeneye gusobanukirwa n'ibyigisho byo gutsindirwa n'ubuntu kubwo kwizera bakeneye gusobanukirwa n'uburyo umunyabyaha akira n'igisabwa n'ikimana isaba ni ingorane zikomeye cyane kugira ngo abantu babumve ko bazajyanwa mu ijuru n'imirimo myiza niba imirimo myiza izajyana abantu mu ijuru nongere mbasubiriremo ubwo kuruwa ruje niyo izadutangayo hashyeri zadutangayo igaburira abantu badatanga amafaranga ibaha imvungura ikabaha ubuti ikabaha umuceri ikabaha ibiryo ikabavuza imyaka icumi ikarangira ibasapotinga muri ubwo buryo ibafasha muri ubwo buryo ubwo rero niba kugira neza kuzajyana abantu mu ijuru kuruwa ruje niyo izadutangayo mukure y'amaso bayoboke abantu ba Bibiliya kujya mu ijuru niba mutazi ukuntu abantu bazajyayo musobanuze mumenye neza ngo abantu bazajya mu ijuru bazaba bitwaye bate bazajyanwayo n'iki muvana amaso ku mirimo myiza kuko imirimo myiza nta muntu n'uyu n'umwe nta n'uwakirazira izajyana mu ijuru hari undi mugabane uteje ikibazo ubu ngubu abantu aho gutega amakiriro kuri Yesu utsindishiriza abanyabyaha ubabarira abanyabyaha bihimbiye ibindi byanzu nabahuza batagiraho banditse muri Bibiliya bamwe bakanyura kuraba bande bakanyura kuraba bande bakanyura kuraba tuzaba barondorera neza mugende mureba amakwe satani yagiye azirikama abantu kandi abifashijwe n'amadini ege ikibazo gikomeye ibaze kugira ngo idini riterane riziri ngo riteranye mu izina ry'Uwiteka ahubwo ari abakozi ba satani ku mugaragaro ni nayo mpamvu mu masomo twabasomeye Imana iringinga abantu kugira ngo bave mu bujiji bamenye basobanukirwe bamenye uko bagomba kwitwa n'uko bagomba kugenda hari ikindi cya gatatu noneho kireze mu matorero ya giprotestani ibintu by'ibitangaza reka sinakubwira ngwino ufata amasezerano yawe Imana ikora ibitangaza ndabizi pe ndabizi ariko nibyo byashyizwe imbere abantu basigaye bajya mu biterane basigaye bajya kubaza abantu bitwa ngo nabavugishwa n'Imana wagira ngo ni nka kwakuraguza kumwe kwa kera kumwe tujya twumva mu migani sinigeze ndaguza sinzi n'ukuntu bimeze wagira ngo ni ukuraguza ibyo bintu mujyamo mwapimishije ibyo mubamo Bibiliya mukamenya neza icyo Imana ishaka ku bantu hari undi mugabane noneho ngo bazi ko bakijijwe n'ubuntu ngo iby'amategeko ntubabwire reka mbabwire niba utazi amabwiriza n'amategeko agenga bazajya mu ijuru uzicare hasi ufate iyo Bibiliya yawe uyihere mu itangiriro ugeze mu byahishuwe buri ngingo yose yubatse ku itegeko nawe ubwawe wowe uteze amatwi hadi ibintu butangaje ibikugize ubwabyo ni itegeko uzaryagagura urebe ko bitagukoraho
uzanwe igihe ushakira urebe ko bitagukoraho uzafata ipataro uyambare noneho risano yigira inyuma uzarebe ko abantu batakwita ubusazi uzarya ibiryo binyuze mu maso cyangwa se binyuze mu mazuru uzambare ijipo noneho kugira ngo uyambare neza uyikenyeraho abandi bayikenyerera maze uyishyire ku mutwe n'umuntu ubwe impagarika ye yose igizwe n'amategeko abantu ngo ngo iby'amategeko ntutubwire ngo ibyo byari ibyo ku gihe cya Mose wamubaza ngo uriba ngo reka da urica satishwi urasamba na seti wagira indi ngingo y'amategeko uvuga ngo yangwe ibyo ngo ntubimbwire ubwo bujiji bwanyu mbabwire ubwo bujiji bwanyu buzabakoraho kandi buzabarimbura nta n'uwo kuba ari inkuru uzasigara hari izindi njiji zindi ngo twebwe twubahiriza amategeko kandi amategeko azatujyana mu ijuru urupfu abo bapfuye bibwira ko bazakizwa n'ubuntu ngo amategeko ntabwo ari ngombwa namwe bantu mwizirika ku mategeko mukumva ko ari azaba azamura iki kirengo bageze mu bwami bwo mu ijuru muzapfa rumwe muzapfa nk'imbwa Bibiliya y'ubwayo mu Bagalatiya igice cya gatatu umurongo wa cumi haravuga ngo havumwe umuntu wese wiringira ko azakizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko umva ikivume cya mbere ikindi kivume cya kabiri ngo havumwe kandi undi wanga gukora ibyanditswe mu gitabo cy'amategeko byose ngo abikore urumva bamwe bati twagirije n'ubuntu amategeko ntutubwire abandi ati tuzatsimbara ku mategeko mbega ko dufite umurimo ukomeye cyane wo guhugura injiji zuzuye amadini apakiye reka nawe nababwire ngo amadini apakiye abantu arimo kubafasha kugana neza ku munwa wa Gihonomo bapastori munyumva bapadiri munyumva bakuru b'amatorero bayobozi b'amakanisa muneza amatwi muzakubitwa inkoni nyinshi bazabamena kuko mutigeze mushaka kugira ngo mwigishe abantu kuri nk'uko kuri ahubwo mwashimishijwe no kwigisha abantu kanuni za kanisa ninde wabwe abadive bafite amahame yabo katolika amahame yayo protestant amahame yayo madini yose amahame yayo ibyo ninde wabibatumye ninde amadini muri iyi minsi nagize igihe cyo kuyajyamo neza no gukurikirana gahunda zayo ntimuzambeshye kuko ibiberamo byose ndabizi hari abashyira imbere amafaranga hari abashyira imbere ibitangaza hari abashyira imbere amasakaramentu hari abashyira ukashakisha ibyo barimo n'icyo bibiliya ivuga ugasanga igihushane diametralement opposé mufite ijuru muzajyanamo abantu mufite ijuru muzajyanamo abantu mwebwe mubahagarara imbere murya amafaranga yabo babature dore ko babazi ngo batuye imana ni byiza ni wo muco twatojwe oyahembwe uyarye wanga kubagezaho iby'ubwami bwo mu ijuru bazakwereka ubwo impanda y'imperuka izabivuze bazakurya nk'urya ibiryo ifu urahishe ugura imodoka nziza mu mafaranga yabo ugura imodoka wubaka inzu nziza ntacyo wigeze ubamarira uretse uzaba wirebera noneho rero hari ikindi kibazo nacyo ntagenda ntavuzeho imyigire yuzuyemo ivangura Bibiliya muzi ibice biyigize Bibiliya igizwe n'igice cy'ubuhanuzi bugomba kwigwa ni itegeko nta n'ubwo ari no kubahendahenda si no kubinginga Bibiliya igizwe n'igice cy'ubuhanuzi mugomba kukiga mukakimenya igihe cyose ufite iyo Bibiliya yawe wirirwa uyidefirana ku isabato no ku cyumweru ukaba utazi ibihishwemo by'ubuhanuzi urubanza ntabwo ruri kuri nikora dore nkarabiye imbere yanyu nutiga iby'ubuhanuzi ngo ubimenye komeza wishyire umugozi mu ijosi wushyiremo wiyishe ntaririrwa Bibiliya gice kimwe mu biyigize n'ubuhanuzi ngo ibi ntabwo bindeba uzi ubuhanuzi icyo ari cyo si n'ibyo gusa Bibiliya igizwe n'ikindi gice cy'ibyo gutsindishirizwa ikibabaje giteye agahinda ubu haruteze amata ndimo kuvuga ngo iby'ubuhanuzi ari ninjoro kuri we mvuga ibyo gutsindishirizwa atazi n'ikintu na kimwe gusa yikirisha gusoma Yesu yakoze ibitangaza muri Matayo nuko ava hano aragenda akora gutya maze yabisoma yabyiga nyagasani nanjye ujye umfasha nanjye unkize nk'uko wakijije aba ugasenga ukaryama uryamanye urupfu
ruzakurya rwose ruzakurya umwana wawe amushyize mu ishuri cyangwa se bakuru bawe biga mu ishuri cyangwa se barumuna bawe baragenda bakamara amezi n'amezi bicaye ku ntebe y'ishuri kugira ngo basobanukirwe bungurwe ubumenyi bakabazwa bakaba bahanga ejo bundi ukarya ibiryo watashye diplome zabo ukanywa amafanta banywa inzoga bakazinywa ibyo bijya bikwereka ngo uko urimo gutaha ubukwe bw'abandi kubera ubumenyi n'ubuhanga bafite uhita upima nawe mu ijambo ry'Imana bihagaze bite bihagaze bite uriga niba wigura menya niba umenya urunguka niba wunguka urimuka umuntu apfuye atazi ibyo ubuhanuzi bya Bibiliya apfuye atazi ibyo gutsindishirizwa ikindi gika cya gatatu kigize Bibiliya amateka n'amategeko dutegetswe nongere mbasubiriremo dutegetswe kumenya amateka ya Bibiliya kugira ngo tugire ibyitegerezo bikomeye dukura mu mateka y'abatubanjirije tugomba kumenya iby'amategeko kamwe ngo ubundi nayahe mabwiriza nayahe mategeko abantu b'Imana bagenderaho ese niki Imana yifuza ku bantu bayo ibyo byose ukabimenya muntu nteza amatwi upfuye utazi ubuhanuzi ugafutaza ibyo gutsindishirizwa amateka n'amategeko ya Bibiliya ukaba nta kintu uzi wowe ubwawe reka ngo uhakanya tekereza uri iki cyubundi uri iki urumva uri iki ibyo ubuhanuzi uri zero ibyo gutsindishirizwa ntuzi iyo biva ntuzi niyo bijya ntuzi naho bihera ntuzi naho wabisoreza amateka n'ibyo amategeko nta na kimuzi urumva uri iki koko ngurashaka kujya mu bwami bwo mwijuru ni iwanyu Ninzo iwanyu winjiramo. Ni kwanyogo senge iwawe. Urashaka kujya mu bwami bwo mwijuru, ninde wakubwiye ko hari injiji zinjira mu bwami bwo mwijuru. Amasomo twasomye mbere, ngira ngo mutigeze mu hagaciro cyane ngo abashaka bazambona, ariko nibanshaka no mutima wabo wose. Irinde ngo mushaka witeka bigishoboka kwabonwa. Mwese barushye n'amaremerewe, ariko uko guhamagara kw'Imana mwebwe ugo mugaho hagaciro. Uriruka inyuma y'inka zawe zakubuje gusanga Imana amafaranga yakubereye Imana ibintu babo byakubereye Imana ntaga ufata ko kugira ngo usobanukirwe umenye wige umenye cyagukiza ntabwo nikora ndi responsable w'ubugingo bwawe ndi responsable w'ubugingo bwanje nzita ku byanjye kuko ari byo bindeba nutita ku byawe kazi yako birakureba nutita ku bya birakureba reka mabwira kaga abayuda bahuye nako Tuvuga iby'ubuhanuzi tukavuga ibyo gutsindishizwa n'ibyo by'amateka n'amategeko ngira iryo ubundi shingiro ry'imyigire mizima kwiga kuzima gushingiye ku nyubako yubatse kuri izo nkingi eshatu ibyaritswe byari uko bigomba kwiga ubuhanuzi ibyo gutsindishizwa n'amateka ya Bibiliya dora kaga abayuda bahuye nako rero kwiga ibya Yesu zaza ari umwami ufite imbaraga ari umwami ukomeye niwe bireberaga kubera ubukoroni bari barimo birengagiza kwiga Yesu zaza aciye bugufi bakubita ntavuge umeze nk'intama bashorera bajyanye kuvanaho ubwoya bajya kubaga bica nabi ntivuge murumva abayuda biga ibijyanye n'irari ryabo n'ibyo bishakira suzuma wowe uteza amatwi wiga ibimeze bite ibijyanye n'ibyo bagutoje uri muri ADPR uri nk'ibya ADPR igomba kwiga uri mu Adventiste umunsi wa kane utigenziga iby'abadventiste uri muri Islam uti nta bindi nshobora kumva ntibishoboka uri mu Anglican amahame y'Abanglican niyo nzakurikiza n'ibyo bantoza umupresbyterian nawe nuko uwo muri Restoration uti nuko Zion uti nange zakurikiza niko murumva ibintu mubamo murumva ibyo mubamo kugeza ubwo ubu insengero zuzuye injiji gusa zatsiratije urakandira ku buhanuzi shwi suyobora abantu ntabyazi sabayobora ntabyo bazi wajya mu byo gutsindishuka ukababaza akabazo gato cyane ngo umunyabyaha yihanate akabarirwa ibyaha byate ni gute Imana imuha amasezerano y'imbabazi zayo umuntu ngo ubundi ngo ubu agatangira kurya indimi kandi aritwa ngo ayobora abantu abo bantu hagarara imbere bantu utagira icyo umariye aho bantu utagira icyo uzagezaho kuko nawe ntacyo ugejejeho ubwo urumva amaherezo yawe azaba yahe mukuri azaba yahe ese ubundi ikibazo gito cyane cy'amatsiko
ni gute umuntu ashaka kujya mu ijuru yanga igice kimwe cy'ibyanditswe byera kandi byose byarahumetswe n'Imana? Ni gute umuntu ashaka kujya mu ijuru arobanura? Uzabarobanura abanyarwanda ubaceme ibice urebe ko batakumanika. Nzakwereka hani gihe uzahura n'igihano cya burundu y'umwihariko kuko uzanye amacakubiri ushaka kuyazana amaraso akazameneka nk'amenetse kera. Nta mbabazi itegeko rya Repubulika Rwanda ntabwo rishobora kukubabarira na buke na busa. Hano urazana ivangura mu by'umwuka, urazana ivangura mu by'Imana. Imana yandikisha ubuhanuzi mu byanditswe byayo byera ati ndashaka ko mubyiga mukabyitondera kuko ari cyo ushaka ko muzavomamo. Imana yandikisha ibyo gutsindisha ati mukabyiga mukabisobanukirwa. Imana yandikisha amateka kugira ngo tubere ibyitegererezo. Imana yandikisha iby'amategeko kugira ngo abantu bamenye ngo nicyo abantu bagomba kwitondera bakiga bagasobanukirwa akamenya amabwiriza n'amategeko abagenga. Wowe utige ntabwo nzabyiga ngo ntabwo bindeba, niko wa munyamacakubiriwe uzajya mu ijuru ujya he ko bidashoboka? Niba rero wumva ushaka kugira ngo uje mu ijuru, inama naguha muvandimwe unteze amatwi uri we wese icyo uri cyo cyose umwanya uwo ari wose urimo, nakubwira ngo hugukira Bibiliya cyangwa se usezere uvuga ngo birananiye upfu rwo wagapfuye. Pe ngibyo ibintu jyewe nkunda, iby'Imana birananiye cyangwa se ndabyubahiriza. Inzira ni ebyiri nta ya gatatu ihari. Ishima reka tumusabe adusomere yitonze urwa kabiri rwa Timoteyo igice cya gatatu murongo wa 16. Mwumve ibyo mupinga ibyo aribyo. Ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana. Mugejeje murabyumva, byahumetswe n'Imana. Komeza. Kandi bigira umumaro wo kwigisha umuntu no kumwemeza ibyaha bye no kumutunganya. Mubona biburetse gatoya, ntimubona bajya mu mashuri amyaka bamara, ntimubona bajya kwiga igihe bafata? Byahumetswe n'Imana bigira umumaro wo kwigisha umuntu. Uremera kwigishwa nabyo bigira umumaro wo kwigisha umuntu. Uremera kwicara ngo uca kabogi maze wige ibyanditswe byarabikwigisha? Nadukomereze. Komeza. No kumwemeza ibyaha bye. Ngaho ni gute uzamenya uburyo umunyabyaha akira warananiwe kwiga ibyanditswe byera? Udashaka kumenya ibyabyo uzakirute kandi kwicyazanye Yesu ari gukiza abantu ibyaha byabo. Niba wumva udashaka gukira, niba wumva udashaka ugusenga kwawe kumaze iki? Niki wakangisha imbere y'Imana? Ntushaka ibyaha urabivangura, wumva wakwigira ibihuje n'irari ryawe? Ntabwo ushaka kugira ngo ugendere mu murongo Imana iguhe. Kandi byanditswe byera byahumetswe n'Imana, icyo ni icya mbere. Icya kabiri bigira umumaro wo kwigisha umuntu, kumwemeza ko ari mubi kugira ngo umuntu ibyo asabwa byose abashe kubyuzuza. None ntubi urabivangura, ugerageje kubyiga arabyiga igice, utashatse kubyiga ntashaka no kubimenya byose. Oya, dusubiremo iryo somo, uri somo urirangiza abantu bumve ibirigize. Ibyanditswe byera byose byahumetswe n'Imana. Byahumetswe n'Imana. Kandi bigira umumaro wo kwigisha umuntu. Bigira umumaro wo kugira ngo umuntu yicare abyige no kumwemeza ibyaha bye. Nta kindi uzavomamo, uzabona ko uri kure y'Imana, bikwereke n'inzira yo kugira ngo uyisange no kumutunganya. Murabyumva neza umumaro wabyo? Bikwemeze kuri mubi, binagufashe muri urwo rugendo, kuko kwandikwa kwabyo byahumetswe n'Imana, tubivomamo imbaraga ifite capacity yo guhindura umuntu gusa na Kristo. Komeza. No kumuhanira gukiranuka no kukutongera ngo iyi nzira ntuzayirenga, iyo uzayinyuremo, iyo ntuzayinyuremo, uzabikore ibintu uzabikore kugira ngo bigende bite nyuma yaho. Noneho uwo murongo twari turangije wa 16, no umurongo wa 17, kugira ngo umuntu w'Imana abashyitse afite ibimukwiriye byose ngo akore imirimo myiza yose. Niko mwabinusa umwe mu nteza amatwi, abashyitse wari ikinusu. Ninde wakubwiye ko ikinusu kizajya mu bwami bwo mu ijuru? Ninde? Umuntu w'Imana abashyitse abihawe n'iki? Kwiga ibyanditswe byera bikamwemeza uko ateye, bikamwereka inzira, akabashyitse. Wowe urabona ushyitse? Ndabwira cyane cyane amatorero ya Gikirisitu, mu ntege amatwi mwumve neza, ibyo gutsindishira ntimubizi. Amateka biri wapi? Iby'amategeko y'Imana shwi. Iby'ubuhanuzi wapi? Ibinusu bishaka kujya mu bwami bwo mu ijuru. Niba ijuru ari iryanikora muzarijyamo.
niba riryana ikora muzarijyamo kuko wanakambira ukarira gye nkari gushyiramo ariko ijuru ry'Imana n'amahama rigenga nibirivugwaho hano mu byanditswe byera sezera sezera ijuru si puberi Imana izajyanamo abantu batigeze buzuza ibyo ibyisaba nta nubwo ari mondisi nk'izi mondisi ziba zuzuye mu mugi zabaye ingarane bashyiramo umwanda wari wose ijuru rizagibwamo n'abantu batoranijwe n'Imana ikindi kandi kwandikwa kw'ibyo byanditswe byera byirengagizwa turimo kuvugwa ntabwo byavuye ku bushake bw'umuntu buri muntu wese abyumve abishyire mu bwonko bwe ibi mwirengagiza ibimupinga ibimusuzugura ntabwo kwandikwa kwabyo kwavuye ku mwana w'umuntu urwa kabiri rwa Petero igice cya mbere umurongo wa 19 kugeza ku murongo wa 20 wenda tusa nawe turimo kugana ku musozo ngaho dusomera urwa kabiri rwa Petero igice cya mbere umurongo wa 19 kugeza kuri 20 ratubwira ngo nyamara rero dufite ijambo ryahanuwe buretse murabyumva dufite ijambo ryahanuwe mu yandi magambo ryaje rinyura ku bantu rifite inkomoko komeza rirushaho gukomera kandi muzaba mukoze neza nimuryitaho iryo jambo ry'Imana nimuryitaho komeza kuko rimeze nk'itabaza rimurikira hacuza umwijima hakabona rigakesha ijoro ego rikagezaho inyenyeri yo mu ruturuturu izabandukira mu mitima yanyu wowe uteza amatwi radio ubuntu butangaje banza ukore icyo bita retrospection iyigeho wowe ubwawe umutima wawe ndabizi neza ko ari urukiko rutajya rurya ruswa bashobora kukubwira ngo wakoze ibugahakana wakoze ibi n'ibi wavuze aya magambo ukanga uwo mutima urakwemeza iki ko Yesu aje wajya mu ijuru ubaze urakwemeza ko Yesu aje wowe wajya mu ijuru ukurikije ibyubama amagambo yawe mirimo yawe ubunebwe bwawe kutiga kwawe kudasenga kwawe kudasoma ijambo ry'Imana uratekereza ko wowe ubwawe byakurenze iki kirere ukajya mu ijuru ukurikije uko umutima wawe ukubwira muzaba mukoze neza nimuryumvira ibyo bice bigize bibiri ubuhanuzi gutsindishijwe iby'amategeko n'amateka bibiri areka mbabwira iki bigize ibyo gutsindishizwa tugiye gutangira ariyo faze ya mbere tuziga iki icya mbere tuziga uko umuntu ubundi agomba kwigishwa umuntu ubundi yigishwa ate ni gute umwuka w'Imana amutsinda binyura mu zihe nzira umwuka w'Imana wasezeranye asobanura umuntu ate akamwereka ibyaha yakoze bigenda bite kugira ngo twere ku muntu yitwa ko ari umunyarwanda kuko iyi radio turimo kuvuga mu kinyarwanda abarundi murabyumva abakongomani muri iki gice cy'iburasirazuba muranyumva abagande mu majyepfo murabyumva abatanzania bajya bandepfuna namwe murabyumva hejuru y'iyi fazi igiye gukurikiraho ntacyo muzigera mwireguza imbere y'imana kereka niba mudafite amatwi yumva tuziga ngo ni gute umuntu yigishwa umwuka w'iteka mutsinda ate amwereka ibyaha yakoze ate ni gute imana imubabarira agahabwa amahoro yo mu mutima agahabwa n'amasezerano umurimo ubaho hagati y'umunyabyaha n'imana ukora gute muve mu bujiji mujye mu mucyo kandi uwo mucyo muba abagabo bo guhamya ko uwo mucyo wabagezemo murumva ibyo tuziga akandi gafaze ka kabiri tuziga muri ibyo byo gutsindishirizwa tuziga uko ayo mahoro yinjiye mu mutima acungwa erega ibi birihisha ibintu mutazi tuziga uko umuntu avugurura amasezerano yahawe n'Imana uko umuntu ayavugurura tuziga uko abantu batakara n'ibyo bazira n'icyo bagomba gukora kugira ngo basubire ku murongo wo kugira ngo Imana ikomeze kubungabunga ayo mahoro ari mu mitima yabo kandi icyo nabatangariza twiteguye gufasha buri wese uzakenera ko tuba ko tumuba bugufi ko tumwunganira kandi ko tumufasha twiteguye kubikora mu munota umwe Daniyeli n'ibyahishuwe biratangaje kuba ubu ngubu isi yuzuyemo akavuyo ibyihebe murundo mwinshi leta zisa naho zirimo kunanirwa gukontrola inkozi z'ibibi
abagome bamaze kwiyongera ibyaha bimaze kuba byinshi iterabwoba hirya no hino amadini yuzuyemo amacakubiri kugongana kutumvikana kunyigisho madini menshi ibyo byose bigiye bikubiye mu by'ubuhanuzi ubuhanuzi busa nk'aho ari urumuri rugiye kutumurikira kugira ngo tuzasobanukirwe n'ukuri niyo faze yindi ya kabiri tugiye kwiga umwongereza yaravuze ngo if you don't change the change will change you nudashaka guhinduka impinduka zizaza kandi zizaguhinduka imiburo ibibwirizwa gucyaha n'ibindi byose imana iringanije kugira ngo izaguhindure nibitaguhindura iyi si yonyine izakwishyira ku murongo kandi bizakubera bibi uzasa nayo amaherezo ni muri gihonomo gusa sibyo nkwifurije ikintu nasaba ntaho muzahungira nta naho muzajya mutega amatwi muzakurikirana iyi faze tugiye gutangira mubishyire mu bwenge mubyemere imiburo nibageraho muzayishyire mu bikorwa kandi Imana yiteguye kubafasha ariko icyo nababwira ni ugukangukira kugira ngo muzakurikirane iyi faze y'ibyigisho tugiye kubashyirira ku mugaragaro kugira ngo muzabikurikirane kandi muzabikurikire bibagirira n'umumaro ni karibu reka dusoreze hano nk'uko twatagiye dusenga dusoze n'isengesho urakoze Imana yacu turagushimye reka tuguhimbaze turagusaba cyane ngo ari twe ari n'abazumva uku kuri twese tuzategurirwa kujya mu bwami bwo mu ijuru kandi tuzakora ibyo dusabwa byose umwiteguro ukwiriye ubeho nk'uko bikwiriye nyine mu izina ryiza rya Yesu gusenga everyday gusenga buri munsi nusenga uzanesha nuranegwa gusenga uzaneshwa senga